Mukundwa ukurikiye ubutumwa bw'ibyiringiro by'umugisha ndagusuhuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Nguhaye ikaze muri uyu mwanya wo kwiga ijambo ry'Imana. Uyu munsi tugiye kuganira ku magambo y'ubuhanuzi. Tugiye kuganira ku buhanuzi bwa Danieli. Aho tugiye kubona uko amateka y'isi yagiye akurikirana ndetse n'uko azakomeza gukurikirana kuva ku gihe cy'uriya muhanuzi kugeza ubwo Yesu Kristo azabagarutse. Muri iminsi isi maze iminsi ihanze amaso intambara zibera hirya no hino hamwe no guhangana gukomeye kw'ibihugu birwana hagati yabyo. Muri iminsi kandi hakomeje kuboneka guhererekanya intwaro cyangwa se gufashanya kw'ibihugu nk'uko bikunze kumera mu ntambara ihanganishije igihugu cy'Uburusiya na Ukraine. Muri iyi ntambara hagiye hagaragaramo gufashanya cyane cyane ku ruhande rwa Ukraine, aho ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi birangajwe imbere na Leta Zunze Ubumwe za Amerika byagiye bifasha kira gihugu kandi bikomeje no kugifasha bigiha intwaro mu ntambara gihanganyemo n'igihugu cy'Uburusiya nk'uko maze kubivuga. Kandi nanone ku rundi ruhande hagiye havugwa ubufasha bwagiye buhabwa kiriya gihugu cy'Uburusiya, aho hari nk'ibihugu by'inshuti Byerorusiya cyangwa se ibihugu nka Iran byagiye bivugwa ku gutanga intwaro bafasha Uburusiya, ndetse n'igihugu cy'Ubushinwa nacyo gishinjwa kuba gishaka gufasha Uburusiya ndetse n'igihugu cya Korea ya Ruguru. Hagiye kandi rero havugwa byinshi amakuru menshi cyane atandukanye kuri iriya ntambara. Abakurikiranira hafi by'iriya ntambara bakomeje kwibaza niba itazarangira, uburyo izarangira bakomeje kwibaza uburyo izarangira bibaza amaherezo yayo, ndetse bamwe bakibaza niba idashobora kubyara intambara ya gatatu y'isi yose, bibaza uruhande ruzatsinda iriya ntambara. Benshi no mu basesenguzi bagenda bibaza ku ruhande ruzarangira rutsinze iriya ntambara urwo ari rwo, ndetse bakibaza n'igihugu kizigarurira isi kikaganza ibindi mu gihe kizaza icyo ari cyo. Mbese ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se n'Uburusiya cyangwa se n'Ubushinwa, ibyo bihugu byose bishaka kugenda byerekana ubuhangange bwabyo. Mbese igihangange kigiye kwigarurira isi ni ikihe? Ngicyo icyo tugiye kureba muri ubu butumwa bwa none wo muri kumwe ni Eric Ruhangara. Mbere yuko dukomeza mu cyigisho cyacu, reka ngusobe kugira ngo tubumbure mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli igice cya karindwi. Danieli igice cya karindwi turasoma kuva ku murongo wa mbere kugeza umurongo wa munani. Danieli igice cya karindwi umurongo wa mbere kugeza uwa munani. Bibiliya iravuga ngo: mu mwaka wa mbere wo ku ngoma ya Belushazari umwami w'i Babuloni, Danieli yarose inzozi maze abona ibyo yeretswe ari ku buriri bwe. Ahera ko yandika ibyo yarose arobanuramo ingingo zabyo zikomeye. Nuko Danieli aravuga ati: mu byo neretswe nijoro nagiye kubona mbona imiyaga ine yo mu ijuru ihubukira ku nyanja nini. Muri iyo nyanja havamo inyamaswa nini enye zidasangiye ubwoko. Iya mbere yasaga n'intare ifite amababa nk'ayikizo, nyihanga amaso kugeza aho amababa yayo ashikurijwe igahagarikwa ku isi, ihagarika amaguru yemye nk'umuntu kandi ihabwa umutima nk'uw'umuntu. Ndongera mbona indi nyamaswa ya kabiri isa n'idubu yegutse uruhande rumwe kandi yari itambitse imbavu eshatu mu mikaka yayo. Barayibwira bati: byuka uconshomere inyama nyinshi. Hanyuma y'ibyo mbona indi nyamaswa isa n'ingwe, ku mugongo wayo yari ifite amababa ane asa n'ay'igisiga kandi yari ifite imitwe ine ihabwa ubutware. Hanyuma y'ibyo nitegereje mu byo neretswe n'ijoro mbona inyamaswa ya kane iteye ubwoba y'inyamaboko n'imbaraga nyinshi cyane. Yari ifite imikaka minini y'ibyuma iconshomera ibintu irabimenagura, ibisigaye
ibisiribangisha amajanja yayo. Ariko yari ifite itandukaniro n'izindi nyamaswa zose zayibanjirije, kandi yari ifite amahembe cumi. Nitegereje mu mahembe, mbona muri yo hameze irindi hembe ritoya. Iby'iri hembe ritoya reka mbari ibyo mpagarakiraho muri aka kanya. Umwami Imana ihiri ijambo ryayo, kandi turizera tudashidikanya yuko Mwuka w'Imana agiye kudusobanurira aya magambo akomeye. Mbese bisobanuye iki? Reka mu cyubahiro gikwiriye Imana yacu nk'umuremyi tubanze dusenge mbere yuko dukomeza. Uwera Imana Data, uwera Imana Mwana, uwera Imana Mwuka Wera, izina ryawe Data rirera ishimwe, ikuzo, icyubahiro bibi byawe iteka ryose. Abana bawe turagushimye cyane yuko uhorana natwe. Tugushimiye uburyo turinda, tugushimiye uburyo tugoboka mu bibazo byose tugenda duhura nabyo muri ubu buzima. Ari abarwaye ukabakiza, ari abashonje ukabahaza, ari abadafite imirimo ukayibashakira. Ugenda tugoboka ku buryo butandukanye, warakoze Imana yacu. Tugushimira kandi n'iri ijambo wandikishije kugira ngo rigere rituyobora, ritwerekaho amateka y'iyi si ageze. Turakwinginze rero ubwo tugiye kureba aya magambo y'ubuhanuzi, uduhe gusobanukirwa. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Ubutumwa bwacu turi kuganiraho muri aka kanya buravuga ngo ni ikihe gihangange kigiye kwigarurira isi? Mbese na Amerika, ni Uburusiya se, cyangwa se ni Ubushinwa? Nicyo tugiye kureba muri aka kanya. Ahangaha turareba icyo gihangange icyo ari cyo, twifashishije aya magambo y'umuhanuzi Daniyeli, cyangwa se aya magambo umuhanuzi Daniyeli yanditse. Ahangaha tubona ko Daniyeli ngo yahawe iyerekwa, cyangwa se yahawe inzozi, kuvugana n'abahanuzi bayo binyuze mu nzozi n'amayerekwa ya nijoro. Ni inzira Imana ikoresha kugira ngo igeze ukuri kwayo ku bantu, kandi ni inzira yagiye ikoresha kuva kera. Imana yari yarabwiye Isirayeli kuva kera iti, niba muri mwe hazabaho umuhanuzi mwiyerekwa Uwiteka, mwiyerekwa niho Uwiteka nzamwimenyeshereza mu nzozi, niho nzavuganira nawe. Aya magambo tuyasoma mu gitabo cyo kuva mu gice cya 12 ku murongo wa 6. Byumvikane neza rero ko kuva kera Imana yagiye ivugana n'abantu bayo ikoresheje n'amayerekwa ndetse n'inzozi cyangwa se indoto. Umuhanuzi Daniyeli rero nawe yigeze guhabwa iyerekwa, nuko aravuga ati, mu byo neretswe n'ijoro, cyangwa se mu byo neretswe n'ijoro, nagiye kubona mbona imiyaga ine yo mu ijuru ihubukira mu nyanja nini. Muri iyo nyanja havamo inyamaswa nini enye zidasangiye ubwoko. Aya magambo arakomeye cyane. Ibi tubibona ku murongo wa 2 n'uwa 3. Mwiyerekwa, cyangwa se muri iri yerekwa Daniyeli yahawe, amateka y'isi yagaragajwe mu buhanuzi bwo muri iki gice cya 7 cya Daniyeli, nk'uko yanagaragajwe mu buhanuzi bwo mu gice cya 2 cy'iki gitabo cya Daniyeli. Buriya buhanuzi bwombi ariko bufite itandukaniro. Mwibuke yuko Daniyeli mu gice cya 2 hari izindi nzozi yasobanuye ariko zitarize. Itandukaniro ry'ubu buhanuzi bwombi ni ubuhe? Buhanuzi bwo muri Daniyeli igice cya 2 no muri Daniyeli igice cya 7. Ubuhanuzi bwo mu gice cya 2 bwari bugendere kumva n'umwami w'umupagani watwaraga Babuloni, cyangwa se igihugu cya Iraki y'iki gihe. Babuloni niyo yatwaraga isi yose, nibwo bwami bwari bwarakoronije cyangwa se bwarigaruriye isi yose ku gihe cya Daniyeli. Ibi rero bikaba byari ibintu byumvikana. Uriya mwami Nebukadinezari niwe warose inzozi, arota igishushanyo kimeze nk'umuntu, ariko icyo gishushanyo cyari kigizwe n'amabuye y'agaciro. Mbere y'uko Daniyeli Nebukadinezari umwami w'i Babuloni ahabwa ziriya nzozi, yari yabanje kugira yari yabanje kwirirwa yibaza ibizakurikiraho nyuma y'ubwami bwe n'amaherezo y'ubwami bwe uko bizagenda nyuma ye igihe atazaba kiriho. Ubuhanuzi bwo mu gice cya 2 bwari bugendere kumvwa n'umwami w'umupagani witwaga Nebukadinezari watwaraga Babuloni, no kuvuga igihugu cya Iraki y'iki gihe. Igihugu cya Babuloni akaba aricyo cyatwaraga isi yose muri kiriya gihe. Ibi rero bikaba byari ibintu byumvikana. Naho ubuhanuzi bwo mu gice cya 7 ngo bwari bugendereye Daniyeli uriya muhanuzi, kandi bwari bugendereye ubwoko bw'Imana bwa Isiraheli, cyangwa se ubwoko bw'Abayuda, ndetse n'itorero rya Gikristo, itorero ry'Imana muri iki gihe cya none. Kubw'ibyo rero buriya buhanuzi buhishura ibindi bintu byinshi bikomeye cyane,
kandi byimbitse birenze ibyavuzwe mu gice cya kabiri cy'igitabo cya Daniyeli. Ni ukuvuga ngo hari inyongera nkuko twabibonye rero mu gice cya kabiri Daniyeli, cyangwa se nkuko usanzwe ubizi cyangwa se ubisoma muri Bibiliya yawe. Mu gice cya kabiri havugwamo ukuntu Nebukadinezari yarose inzozi akarota igishushanyo kimeze nk'umuntu kigizwe n'amabuye y'agaciro, ngo mutwe wacyo ari zahabu, agatuza n'amaboko byari feza, inda n'ibibero byacyo ngo byari umuringa, naho ibyuma byacyo amaguru yacyo yari ibyuma, mu gihe ibirenge n'amano byari ibyuma bivanze n'ibumba. Nyuma Daniyeli yaje gusobanura ibya ziriya nzozi, avuga uko ubwami buzagenda bukurikirana kugeza ku mperuka y'isi, kugeza ubwo Kristo azabagarutse. Muri iki gice rero cya karindwi noneho Daniyeli niwe wahawe iyerekwa. Ariko nkuko tubibonye buriya buhanuzi bifite itandukaniro, tubonye itandukaniro rya mbere, itandukaniro rya kabiri. Ubuhanuzi bw'igishushanyo gicuze mu cyuma kimeze nk'umuntu kiri amaze kuvuga Nebukadinezari yarose kivugwa mu gice cya kabiri, butwereka amateka y'isi mu ishusho ya politiki y'ibihugu, cyangwa se uburyo ibihugu bizagenda biyobora, cyangwa se uburyo bw'imitegekere yabyo. Mu gihe iyerekwa ryo mu gice cya karindwi ryerekana ubwami bukomeye bw'ibihugu bine bwo ku isi mu busobanuro bwabwo bw'iby'umwuka, hakurikijwe uko ubwo bwami buzagenda bwitwara imbere y'ubwoko bw'Imana, imbere y'itorero rya Kristo n'umurimo wayo hano mu isi. Iki gice cya karindwi rero ni ingenzi cyane ko tumenya ibigikubiyemo, nge nawe ni ngombwa ko tukiga. Iyo dusomye umurongo wa 17 n'23 wacyo, marayika tubwira ko ziriya nyamaswa enye zishushanya abami bane cyangwa se ubwami bune buzabaho ku isi. Mu bwenge bwayo Imana yasanishije icyubahiro cy'ubwami bwa kimuntu bushishikajwe cyane n'iy'isi, burangamiye cyane n'iterambere ry'iy'isi, burangamiye cyane bushishikajwe cyane n'ubutunzi bw'iy'isi n'inyamaswa. Imana yabushushanyije n'inyamaswa zidashishikajwe n'iby'ijuru. Nk'uko tubizi inyamaswa ntabwo ntizisenga, ntizishima, ntabwo zitekereza iby'ahazaza, ntabwo zitekereza iby'ijuru. Hari ubwami rero mu isi cyangwa se hari ubutegetsi mu isi bumeze gutyo, bureba ibya none gusa. Imana yabikoze igamije kuzamura ibitekerezo by'inyokomuntu ngo bireke guhugira gusa ku bintu bifatika, ahubwo bizamuke birebe ku by'iteka, bisobanukirwe n'iby'iteka, birebe iby'umwuka. Byatumye Imana inandikisha ijambo ryayo, byatumye Imana itanga Bibiliya. Imyaka 100 mbere ya kiriya gihe, mbere y'uko Daniyeli ahabwa ziriya nzozi, Imana yari yaratanze nanone iyerekwa nka ririya. Muhanuzi Hoseya nawe yakoresheje biriya bimenyetso bifite icyo bishushanya. Hoseya yari yarabayeho imyaka 100 mbere ya Daniyeli, yari yaratanze yari yarakoresheje biriya bimenyetso bifite icyo bishushanya, ibimenyetso by'intare, ikimenyetso cy'ingwe, ikimenyetso cy'idubu n'indi nyamaswa y'inkazi idasobanutse neza. Yabikoresheje ashaka kuvuga ubwami bunyuranye buzigarura ubwoko bw'Imana kubera ibyaha byabo ndetse no kwibagirwa Imana kwabo. Uwiteka yaravuze ati, nicyo gituma nzabamerera nk'intare. Aho ni mu gitabo cy'umuhanuzi Hoseya. Imana yaravuze ati, nicyo gituma nzabamerera nk'intare, nzabategera mu nzira nk'ingwe, nzabatera meze nk'idubu yambuwe ibibwana byayo, nzacagugura inkomanizo z'umutima wabo, kandi nzahabaconshomerera nk'intare y'ingore, inyamaswa z'inkazi zizabatanya gusa. Aya magambo tuyasoma mu gitabo cya Hoseya igice cya 13 umurongo wa 5 kugeza uwa 8. Iyo Israheli iza gukomeza gutungana, buriya bwami bune bw'ubugome ntabwo buba bwaremerewe kwaduka cyangwa se ngo bubakandamize nk'uko byagenze, ntabwo buba bwaraje ngo burinde niyo bukandamiza ubwoko bw'Imana nk'uko byagenze. Ni bangahe se muri iki gihe cya none bagendera mu gukiranuka kw'abantu b'Imana? Ese ni bangahe barebera bafatira urugero cyangwa se bafatira icyitegererezo ku bakristo, ku bantu b'Imana? Yesu yavuze ko abantu b'Imana ari umucyo w'isi, ati muri umucyo w'isi, kandi ko umucyo ubarimo iyo ubaye uzimye umwijima ngo uba mwinshi cyane. Aya magambo Yesu yayavuze mu ivanjiri yanditswe na Matayo, cyangwa se ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu gice cya 6 umurongo wa 23. Daniyeli rero yakomeje avuga ibyari ririya yerekwa yahawe agira ati, arakomeza nanone ku murongo wa 4,
ati inyamaswa ya mbere yasaga n'intare ubwo no kuvuga za nyamaswa yarose cyangwa se yeretswe mu nzozi ati inyamaswa ya mbere yasaga n'intare ifite amababa nk'ayikizo nyihanga amaso kugeza aho amababa yayo ashikurijwe ihagarikwa ku isi ihagarika amaguru yemye nk'umuntu kandi ihabwa umutima nk'umuntu ubwami bwa mbere Danieli yeretswe bushushanywa n'intare buhwanye n'umutwe w'izahabu wacyagishushanyo Nebukadinezari yeretswe mu gice cya kabiri cya Danieli uriya mutwe rero ukaba warashushanyaga Babuloni Babuloni yari igihugu gikize cyane gifite izahabu nyinshi cyane izahabu nyinshi yari iri muri Isiraheli izahabu umwami Salomo yari yararundarunze yari yarasahuwe n'ubwami bwa Babuloni ubwo bwateraga kiriya gihugu muri za 605 ndetse na nyuma yaho yose yari yaragiye I Babuloni Babuloni yari ikungahaye cyane umuhanuzi Yeremiya yasanishije igitero cy'ingabo za Babuloni n'intare isotse mu kibira cyayo igiye kurimbura ibi Yeremiya yabyanditse mu gitabo cye mu gice cya 47 ari amababa nk'ayikizu yiriya ntare arerekana umuvuduko mwinshi Babuloni yakoresheje mu kwigarurira ibihugu yarazamutse ifata igihugu cyari cy'abashuri no kuvuga mu majyaruguru ya Iraq ahitwa za niniwe irahigarura hose ifata za Syria iramanuka ifata na Palestina hose irahigarurira ifata ubwami bwa Yuda bwose irabwigarurira umuhanuzi yabakuki yavuze ko n'amafarashi y'abakarudaya ngo arusha ingwe imbaraga ngo baguruka nk'igisiga cyihutira gushiha inyama ibihaba kuki yabivuze mu gitabo cye mu gice cya mbere umurongo wa 6 kugeza uwa 8 guhera kugiye cy'uburwayi bwa Nebukadinezari buvugwa mu gice cya 4 amateka bibiliya ivuga uburyo uriya mwami yikujije cyane akaza kugezaho akagira uburwayi bwo mu mutwe abahanga bavuga ko bwitwa lycanthropy no uburwayi umuntu agira akumva ko yabaye inyamaswa cyangwa se yahindutse agasimba runaka agatangira kwisanisha n'agasimba uyu nawe rero yiyumvise ko ari inyamaswa ajya mu ishyamba amara imyaka 7 yose abaho arisha nk'inyamaswa guhera kirage rero cy'uburwayi bwe ubwami bwa Babuloni bwatakaje umwuka waburangaga n'ingufu bwari bufite icyubahiro cya Babuloni cyagiye kimanuka ubwo Babuloni yahirimaga abagabo b'intwari bayo bo muri buriya bwami ngo ntibabashije kurwana muhanuzi aravuga ngo umuhanuzi Yeremiya mu gice cya 5:51 mu gice cya 51 umurongo wa 30 avuga ko ngo babaye nk'abagore kuko ingabo z'abamedi n'abaperesi zabinjiranye bamwe basinze banyweye basinze bari mu minsi mikuru zarabinjiranye zitera Babuloni ku gihe cy'umwami Berushazari umwuzukuru wa Nebukadinezari zibinjira na mu mugi umugi waruzengurutswe n'urukuta runini umugi warumbukaga cyane urimo ibyo kurya byinshi cyane ku buryo byari kubatunga imyaka 20 yose batagiye hanze ariko bararenga barabinjirana umugi warurimo ubutunzi bwinshi cyane n'izahabu nyinshi cyane nuko zirangije zirabica zirabarimbura bose ndetse n'umwami iryo joro Berushaza aricwa ingabo rero ntizabashije kurwanira umugi wabo zabaye nk'abagore nk'uko Yeremiya bivuga muri kira gice cya 51 cy'igitabo cye umurongo wa 30 zira ntege rero bagaragaje kiriya gihe zirashushanywa na kuriya iriya ntare Danieli yeretswe cyangwa se yabonye mu nzozi yashikurwe amababa maze igahagarika amaguru nk'umuntu igahabwa umutima w'intege nke nk'uw'umuntu mu kimbo cy'umwete mwinshi yahoranye nk'intare nk'uko tubizi umuntu n'umunyantege nkeya ugereranyije n'intare Danieli arakomeza ku murongo wa 6 ndongera mbona indi nyamaswa ya kabiri isa n'idubu yegutse iruhande rumwe kandi yari itambitse imbavu 3 mu mikaka yayo barayibwira bati byuka uconshomere inyama nyinshi ibi rero bishatse kuvuga iki idubu busanzwe rishushanya mu mateka rishushanya ubwami bw'abamedi n'abaperesi rikaba rishushanywa na amaboko n'agatuza by'ifeza bya cyagishushanyo umwami Nebukadinezari yeretswe kiboneka mu gice cya 2 cya Danieli akaba rero ari ubwami bw'abamedi n'abaperesi no kuvuga igihugu cya Irani muri iki gihe mu gihe intare ari Babuloni ishushanya igihugu cya Iraq y'iki gihe kwaduka kwidubu yegutse uruhande rumwe rero kurashushanya ukuntu abamedi n'abaperesi bari bayobowe n'umwami Dariyo aribo bari bakomeye cyane ariya moko abiri mu ntangiriro abamedi n'abaperesi
yaramoko abiri yo mu gihugu cya Iran iki gihe cyangwa za Medina n'abaperesi abamedi batangiye aribo bakomeye ariko nyuma yaho abaperesi bari bayobowe n'umwami witwaga Kuro uvugwa cyane uvugwa muri Bibiliya nibo baje gukomera bagira imbaraga cyane barayobora kiriya gihe rero hariho ibihugu bitatu bikomeye cyane byigaruriwe n'abamedi n'abaperesi ibyo bihugu bigaruriye akaba ari Babuloni no kuvuga Iraq ariyo yahoze iyobora bwa mbere ubwami bwa kabiri bigaruriye Nidia no kuvuga ubwami bwategekaga igice cy'uburengerazuba bwa Turukiya hamwe na Egypte cyangwa se Misiri y'iki gihe ubu bwami uko ari butatu nibwo bushushanywa n'imbavu eshatu iri ya du yari ifite mu mikaka yayo bidu buryo ari giye guturuhande rumwe kandi rifite imbavu eshatu mu mikaka yaryo iri duburera abamedi n'abaperesi Danieli akaba yaraberetswe bafite ngo imbavu mu mikaka yayo yabo akaba ari ubwami bagenda bari guhirika ni inyamaswa nkeya zishobora kurusha ubugome idubura ifite inyota y'amaraso rigira amahane cyane kandi ubugome bukabije nibwo bwarangaga ubwami bw'abamedi n'abaperesi bwagiraga amahane cyane bwagiraga ubugome bukabije urugero turubonera mu gice cya Danieli cya gatandatu umurongo wa 24 aho tubona igitekerezo cy'ukuntu ubwo Danieli yari yashyizwe mu rwobo rw'intare maze bikaza kugaragara ko yabeshyerwaga ku ngoma y'umwami Dariyo w'Ubumedi nyuma yaho Danieli byaje kugira imana yaramurinze ku buryo bw'igitangaza intare nizagira icyo zimutwara ariko nyuma yaho bukeye Danieli yavanywemo maze abari bamureze bagenzi be abaguverineri abategetsi bakomeye bagenzi be bari bamushinjije ibinyoma bamuteranya ku mwami boni imiryango yabo n'abana babo n'abagore babo ngo batawe mu rwobo rw'intare maze intare ngo zirabajanjagura zirabashinjagura n'amagufwa zirayamenagura cyane bose ibi rero byerekana ubugome bukabije cyane bwakurwaga n'abamedi n'abaperesi abamedi n'abaperesi bakundaga ngo korora intare bakajya bazihanisha abantu bazishonjesheje ni ibihugu bice cyane ku isi muri iki gihe bishobora gutanga ibihano nka biriya kereka hari mu gihugu cya Korea hajya havugwa ibihano bimeze nka kuriya bibabaje cyane birimo ubunyamaswa bwinshi cyane aho jya bivuga ukuntu abantu harimo abantu bajye bahanishwa kugaburirwa imbwa imbwa zashonjeshejwe kandi nyinshi cyane ku murongo wa gatandatu Danieli yarakomeje ati hanyuma y'ibyo mbo ndi nyamaswa isa n'ingwe ku mugongo wayo yari ifite amababa ane asa na igisiga kandi yari ifite imitwe ine ihabwa ubutware ibyo se bishatse kuvuga iki ubu bwami buhanye buhanye ninda n'ibibero bya cyagishushanyo tubona mu gitabo mu gice cya kabiri cy'igitabo cya Danieli igishushanyo kimeze nk'umuntu mwami Nebukadinezari yeretwe ubwami rero burashushanya ubwami bw'abagiriki bwigaruriye ibihugu ku muvuduko mwinshi cyane buyobowe na Alexandre mukuru ariwe nanone uzwi nka Alexandre le grand cyangwa se Alexandre the Great uzwi mu mateka umuhungu w'umwami Filipo wa Macedoine cyangwa se wa Makedonia cyangwa se wa Macedonia ubu bwami nkuko tubuzi ni ubwami gasaga naho butwaye n'ubugiriki ku gihe cya kera kuva kiri mutoya isengo yamushakiye umwarimu w'umuhanga cyane abo bita abafilozofe abanyabwenge bita abafilozofe witwaga Aristote amwigisha ubwenge butandukanye yigishijwe iby'igisirikare akiri mutoya akura ari umurwanyi ukomeye cyane yari yaratojwe ibya gisirikare ku buryo yatangiye kwigarura ibihugu mu mwaka wa 331 ubwo yari afite imyaka mbere ya Kristo 331 mbere ya Kristo ubwo yari afite imyaka 25 y'ubukuru yabashije kwigarura isi yose y'icyo gihe guhera Iburayi aragenda agera no mu burasirazuba agera no mu gihugu cy'Ubuhinde mu myaka 8 gusa yigaruriye Uburayi na Aziya mu myaka 8 gusa ingwe rero ni inyamaswa ntoya uyigereranyije n'idubu ubundi ingwe ni ntoya rwose ugereranyije n'ingabo nyinshi z'abamedi n'abaperesi ku gihe cya Dariyo wa gatatu ingabo za Alexandre zari nkeya ariya mababane arashushanya ukuntu abagereki bakoreshaga umuvuduko mwinshi cyane mu kujya gutera abanzi babo babatunguye bakundaga kubikira nk'ingwe Alexandre azwi cyane ku buhanga yari afite mu kuyobora ingabo ndetse no kwihuta mu byo yakoraga byose yari ihutaga cyane iriya mitwe ine y'iriya ngwe irashushanya kuntu ubu bwami bwe bwacitsemo ibice bine nyuma y'urupfu rwe
bwacitsemo ubwami bune ngubwo yaramaze kwigarurira amajyaruguru y'uburengerazuba bw'igihugu cy'Ubuhinde ingabo ze zaramubwiye ngo zirashaka gutaha bari bamaze kurambirwa intambara bari bamaze imyaka myinshi cyane badaheruka iwabo ibaze imyaka 8 yose abantu bari ku rugamba bari hanze y'igihugu cyabo baravuye iburayi bari muri Aziya baramubwira bati turashaka gutaha nuko yemera icyifuzo cyabo barahindukira ngo basubire iwabo ubwo bari bageze mu buperesi bari bageze ibaburoni ahahoze ubwami bwa Babuloni yashatse kwashinga umurwa mukuru yashatse kwashyira kapitali ye nuko muri icyo gihe ubwo barimo bari kubaka barimo basana uriya mugi Babuloni icyo gihe ngo yari kigaragaza icyubahiro n'ubwiza yahoranye ku gihe cya Nebukadinezari ariko kandi Babuloni Imana yari yarayicire witeka yari yaravuze yuko izaba itongo ry'inyamaswa cyangwa se icumbi ry'inyamaswa kwitazongera guturwa by'iteka ryose uko niko Imana yari yarabinyujije mu bahanuzi bayo nuko rero ashaka kuhasana muri kuri ya gusana umugi umwe mu bajenerali be ngo bari inkora mutima ze yarapfuye amaze gupfa Alexandre ngo yagize agahinda kenshi cyane atangira kujya anywa inzoga nyinshi akajya yiyahuza inzoga aza noneho ngo gufatwa n'uburwayi bukomeye uburwayi bakeka ko bwanduzwa na virusi buterwa na virusi yanduzwa n'amafarashi cyangwa se iterwa n'amafarashi ari yabasha kuyitera mu muntu kandi icyo gihe bari bafite ifarashi nyinshi nk'abasirikare bagenderaga ku mafarashi muri rura rugendo rwose nuko rero ubwo yaramaze kuremba agiye ari masamba ari kuburiri bwe agiye gupfa ngo abajenerali be baramubajije bati ninde usigiye ubwami nuko rangije ngo vanamo ikamba ryararimanika ati nurusha abandi imbaraga uzarusha abandi imbaraga ni uzategeka nuko rero icyo gihe abajenerali be amaze gupfa batangiye kwigabagabanya buriya bwami bwe batangira kubugabagabana babugabanyamo ibice bine nuko uwitwa Gapitoremi atwara igice cyari kigizwe na Egypte cyangwa se Misiri na Palestina n'igice cya Syria no kuvuga igice kijya kuba mu majyepfo uwitwaga Cassandre yatwaye igice cya Makedonia aho bakomotse hariya mu Bugiriki asa naho mu byukuri ari uyobora ubwami bw'icyahoza ari ubwami bw'Abagiriki hanyuma uwitwaga Simakusi atwara Trace no kuvuga agace k'Uburayi bw'amajyepfo y'Uburasirazuba aka gace kakaba kagizwe n'ibihugu bya Bulgaria kakaba kagizwe n'igihugu nanone cy'Ubugereki ndetse n'igice cya Turukiya naho uwitwaga Serekusi yatwaye icyahoze ari ubwami bw'Abaperesi no kuvuga igihugu cya Irani mu burengerazuba ndetse n'igice cya Asia ntoya cyangwa se Asia Minor cyangwa se Asia Minor mu ndimi z'amahanga no kuvuga igihugu cya Turukiya atwara n'amajyaruguru ya Siriya ndetse na Mesopotamia no kuvuga igihugu cya Iraq y'iki gihe nanone cyangwa se cyahoze ari Babuloni Mesopotamia y'amajyepfo ni Iraq Mesopotamia y'amajyaruguru ni Siriya aha hose rero yarahigaruriye ngiyo rero imitwe ine yiriya ngwe Daniel yeretswe ingwe yari ifite amababa ishushanya ubwami bw'Abagereki cyane cyane ku gihe cy'umwami Alexandre le Grand cyangwa se Alexander the Great amateka avuga ko ubwo Alexandre yapfaga burya abantu bose mu rupfu akenshi bagira uburinganire habaho uburinganire amateka avuga ko ubwo yararyamye arimo asamba agiye gupfa Alexandre uriya ngo yabwiye ibyegera bye kubwo bazaba bagiye kumushyingura batazamupfunyika mu mwenda wese mu mwenda bapfunyikagamo abantu bapfuye bagiye kubashyingura ngo ntibazapfuke ibiganza bye ngo ibiganza bye mu by'ukuri bazabireke bisigare hanze bisigare biryamye ku rubaho bari kumuteruraho ni urubaho rumeze twagereranya n'ingobyi ya Kinyarwanda imwe batwaraho abarwayi cyangwa se bahekagaho abarwayi hambere babajyanye kwa muganga ibi rero byari bivuze iki yashakaga kwerekana ko nk'umuntu wigarurire isi umuntu wavukiye mu bwami bumwe bwari bukomeye butwaye ibihugu byinshi akaza kwigarura n'ubundi bwami bwinshi cyane n'ibindi bihugu byinshi cyane nta kintu na gitoya ajyanye ko muri ubwo byo bihugu byose harimo ubutunzi bwinshi cyane ariko nta kintu na kimwe yabashije gutwara nta kintu yarahavanye aho ngaho yarajyanye ubusa ibyo byose rero byari kugira isomo ryereka abantu bari kuba basigaye
yashakaga kwerekana yuko nubwo yatwaye uburayi agatwara Nazia nta kintu abashije kuvana muri ibyo bice byose muri iyo migabane y'isi yose yigaruriye n'ubutunzi bwose nta kintu yavanye akaba rero yaragiye ahwanye n'umuntu w'umutindi nyakujya usabiriza akaba yaragiye nta kintu afite nicyo yashakaga kwerekana abantu bose Alexandre nubwo yatsinze isi yose akayigarurira yananiwe kwigarurira umutima we yananiwe gutsinda ingeso y'ubusinzi cyangwa se ingeso yo gukunda inzoga yananiwe kwitsinda inshuro nyinshi ngo yagiye yica inshuti ze yasinze yanyweye cyane akica inshuti ze ngo hari n'igihe yigeze guhatira abasirikare be kunywa inzoga kugeza bapfuye arahabwira ati munywe kugeza mupfuye kandi barabikora ibi byose rero mu by'ukuri byerekanaga yuko atabashaga kwigenga cyangwa se kugenzura ibitekerezo bye n'ibikorwa bye nubwo yari igihangange gikomeye cyane nuko aza gupfa mu mwaka 2023 mu kwezi kwa gatandatu apfiriye I Babuloni muri Irak ku myaka 32 y'ubukuru ubwami bwe burahirima nuko asiga ashenye ibyo yubatse ibyo yagiye yubaka byose birangirana nawe ibyo yaruhiye byose bijyana nawe shuto nkurikiye uyu mwanya ibyo abantu bamaranira muri ubu buzima bwa none ubutunze abantu bagenda barundanya ndetse bakanabupfa bakageza naho bamena amaraso icyubahiro abantu baharanira ndetse rwose bakakiziza bagenzi babo byose nta na kimwe abantu bajyana iyo bapfuye bagenda ubusa nka Alexandre niba rero dushaka kugira ubutunzi niba dushaka kuzagira icyo tujyana niba dushaka kuzagira amaherezo meza dukwiriye kurangamira ubuzima bwo mu isi yahazaza aho kurangamira ubuzima bwo muri iyi isi ya none icyo gihe rero tuzayivamo dufite ubutunzi bwinshi cyane mu biganza tuzayivamo dukize cyane kukwizera ntabwo tuzagenda ubusa nka Alexandre tumeze nk'umutindi nyakujya usabiriza oya rwose siko bizagenda kandi tuzagenda twiteguye kuzaragwa ubutunzi buzahoraho by'iteka ryose tuzagenda twiteguye kuzaragwa ubugingo bw'iteka ryose budashira ku murongo wa 7 Daniyeli yarakomeje ati hanyuma y'ibyo nitegereje mu byo neretswe n'ijoro mbona inyamaswa ya kane iteye ubwoba y'inyamaboko n'imbaraga nyinshi cyane yari ifite imikaka minini y'ibyuma iconshomera ibintu irabimenagura ibisigaye bisiribangisha amajanja yayo ariko yari ifite itandukaniro n'izindi nyamaswa zose zayibanjirije ngo kandi yari ifite amahembe 10 ibi rero bishatse kuvuga iki nta nyamaswa muzaremwe zose iteye ubwoba ku buryo yagereranywa na buriya bwami iriya ni Roma ni Roma yagereranyijwe mu gice cya kabiri cya Daniyeli n'amaguru y'ibyuma niyivugwa hariya ari amahembe 10 yayo ahwanye n'amaso ari amahembe 10 yayo ahwanye n'amano yacyagishushanye cyo muri Daniyeli kabiri akaba ashushanya ubwami 10 bwashibutse mu cyahoze ari ubwami bwa Roma ubwo Roma yahirimaga mu mwaka wa 476 nyuma ya Kristo ubwami 10 bwahise bwigarurira uburayi ubwami bwabo bitaga ababarubare bitwaga ababarubare kubera iki bari batuye hanze y'imipaka ya Roma mu burayi bw'amajyaruguru no mu burayi bw'uburasirazuba kandi nanone ikindi ntabwo bari bajijutse ntibari bafite umuco wa kiromani niyo mpamvu bitwaga ababarubare nyine amoko yabo rero agera ku 10 yaraje yigarurira icyahoze ari ubwami bwa Roma ayo moko akaba ari abostrogote abavisigoti abaramani abangurusaksoni abaheruri abarombari ababurugonde aya rero akaba ari amoko yavuyemo biriya bihugu bituye uburayi cyangwa se uburayi bw'uburengerazuba ndetse na Amerika na Canada muri iki gihe cya none urugero nk'abafrank n'abafaransa abangurusaksoni n'abongereza nabo bakomokaho bo muri Amerika ndetse na Canada cyangwa se muri Amerika y'amajyaruguru Roma ya gipagani yari ifite igitugu giteye ubwoba yari izwi ku bugome bwayo ndengakamere yujuje igikombe cyayo cy'ubugome ubwo yabambaga umwana w'Imana ku gihe cya guverineri w'umuroma witwaga Poncio Pilato ngira ngo iyo nkuru urayizi mu butumwa bwiza ndetse yishe nanone ibihumbi n'ibihumbi by'abakristo ba mbere kwibuke ko Roma niyo yishe intumwa za Yesu ni nayo yishe Petero ku gihe cy'umwami w'abami witwaga Nero
ndetse ikanica nanone intumwa Paulo nanone aciwe umutwe nanone ari Roma na Petero nawe yari Roma bose bakabarishwe ku ngoma y'umwami Nero wangaga abakristo cyane ibyanditswe bigaragaza ko iriya nyamaswa ya kane yari itandukanye n'izindi zose zayibanjirije ariko si ibyo bishatse kuvuga iki kuba yari itandukanye n'izindi zose ubwami bwa Roma ntabwo bwari bufite imbaraga kurusha ubundi bwami bwose bwabubanjirije gusa bwari butandukanye nabwo mu buryo bw'imitegekere kuko Roma yari republika yatangiye mbere na mbere ari republika Roma yari igihangange cyane yicaga batayiyobotse yategetse ahantu hanini ku isi kandi itegeka igihe kirekire kurenza ubundi bwami bwose bwayibanjirije yewe no muri Afrika yarahageraga muri Afrika y'amajyaruguru yari yarahashinze ibirindiro ariko nubwo yari ikomeye cyane ubwami bwayo ntabwo bwabayeho byiteka ryose nayo yagezaho irarangira nta ngoma zidashira mu mwaka wa 476 nyuma ya Kristo Roma yacitsemo ibice 10 nkuko nigeze kubikomozaho bimwe muri byo rero ni uyu munsi biracyahari twavuga nk'ubwongereza nk'ubufaransa ha Espagne Portugal n'Ubutaliyani byose biracyahari ibyo ni ibice 10 ya mahembe 10 yameze kuri ya nyamaswa ya kane ariyo Roma ubutegetsi rero bwa Roma bwaje guhirima Roma ikaba yari yaratangiye gutwara isi mu mwaka wa 168 mbere ya Kristo iragenda igeza muri 476 nyuma ya Kristo ni ukuvuga ko yatwaye isi imyaka igera kuri 644 yose ni ukuvuga yatwaye igihe kirekire kurusha ubundi bwami bwose ubwami bw'Ababuloni bwatangiye gutwara isi kuhera muri 535 mbere ya Kristo kugeza muri 538 mbere ya Kristo ni ukuvuga ko bwategetse imyaka 67 gusa ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi bwatangiye gutwara isi guhera muri 538 kumanura kugeza muri 331 twibuke ko mbere ya Kristo babaraga imibare bahera hejuru bajya hasi 538 rero iza mbere ya 331 bivuze yuko ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi bwatwaye isi imyaka 207 yonyine hakurikiraho ubwami bw'Abagiriki buriya bwa Alexandre mukuru ndetse n'abamukurikiye n'abamukomotseho cyangwa se abami bamukomotseho bwatangiye gutwara guhera muri 331 mbere ya Kristo kugeza mu 168 nyuma ya Kristo mbere ya Kristo nanone bwatwaye imyaka 163 gusa ariko Roma yatwaye imyaka 644 yose ariko nayo ntiyahozeho nayo yararangiye nta ngoma zidashira ubwami bwose ndetse n'ubu butegetsi tubona mu isi yose uko bwakomera kose uko bwagira imbaraga kose uko bwatinda kose bugeza aho bugashira kuki rero Imana yemereye ibihugu biriya bihugu tubona hariya kugenda byigarurira isi ndetse bikagenda byigarura n'ubwoko bwayo bw'Abayuda cyangwa se Isiraheli kuki Imana yagiye yemera ko biriya bihugu byigarura uduce ubwoko bwayo butuyemo ndetse bikagenda binabutoteza nk'uko Roma yagiye itoteza abakristo byatewe n'iki umuntu umwe wari uri manyura mu bihe bikomeye cyane by'umubabaro bibabaje cyane arembejwe cyane arengiwe cyane n'agahinda gakomeye ngo yandikiye inshuti ye arayibwira ati mbese si ikintu cyiza cyane kumenya ko ntatandukaniro ko uko ikintu cyaba kigira nabi kose uko ikintu cyaba akaga satani yaba duteza kose kaba kangana byose uko byamera kose Imana iba yabyemeye kandi biko byose bifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza uko satani yatubabaza kose uko byatinda kose imibabaro yose twaba ducamo yose byose Imana iba yabyemeye ko tubinyuramo ariko hari icyiza kivamo burya no mu rupfu hari icyiza kivamo kuko no mu rupfu rwa Yesu hari icyiza cyavuyemo kuko mu rupfu rwa Yesu mu rupfu rwa Kristo twaracunguwe inshuti yanjye hari icyiza cyavuyemo mu rupfu rw'abana b'Imana naho hajya havamo umugisha no mu bigeragezo rero ibyago n'amakuba y'abakunda Imana havamo ibyiza no mu rupfu rero nk'uko tumaze kubibona havamo ibyiza twaracunguwe ku bw'urupfu rwa Kristo ibitero byose Satani ashobora kutugabaho ntabwo gusa bidafite ubukana bwo kuba byagira icyo bidutwara ku iherezo ahubwo bigezaho bikaduhindukira imigisha ibyago Satani aduteza bigezaho bigahinduka imigisha kuri twebwe ibigeragezo byose Satani agenda duteza burya hari icyiza hari imigisha ibivamo
nunyura mu bihe nk'ibyo ngibyo nunyura mu gihe kibigeragezo nuhura n'ibibazo ugahura n'uburwayi n'ibindi byose wihangane gusa utegereze womatane n'Imana womatane na Kristo utegereze icyiza kizavamo buri abwami bwose bwatwaye isi rero bwagiye bugira ikintu cyiza uko ubwoko bw'Imana n'umurimo wayo ku isi duhere ku bwami bw'Ababuloni hari icyo bwakoze ubwoko bw'Imana bw'Abayuda bwari bwarinangiye bwaranze kuzuza inshingano bwahawe yo kumenyekanisha Imana yo kubwiriza Imana yemera ko Babuloni igenda ikabutwaraho bunyagano ikabatwara nk'abanyagano baragenda bamara i Babuloni imyaka 70 yose Imana yemera ko bajyayo kugira ngo bamenyekanishe Imana kandi barabikoze barimo na Danieli yasobanure umwami Nebukadinezari ziranzozi zo mu gice cya kabiri ndetse umwami Nebukadinezari yashoje ari umuntu w'Imana rwose utegereje ijuru nitugera mu ijuru tuzamubona ni kumwanditse umwe witwa Ellen Dwight abivuga ngo nitugera mu ijuru tuzabona uriya mwami Nebukadinezari umwami w'umupagani umwami wagiraga nabi ariko akaza guhinduka mu maherezo y'ubuzima bwe ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi nibwo bwakurikiyeho bwari ubugome cyane bwagiraga nabi nkuko twabibonye bwamenaga amaraso ariko ari cyiza bwakoze nibwo bwashubijeyo ubwoko bw'Imana bw'Abayuda nyuma y'imyaka 70 bamaze mu bunyage baratwaye n'Ababuloni ingoma y'Abamedi n'Abaperesi yabemereye gutaha kugiye cyabaye Esidras tubona muri Bibiliya n'Abanehemiya ngo bajye kubaka inzu y'Imana n'umujyi wa Yerusalemu bajye kuwusana hari icyiza cyavuyemo ku bwoko bw'Imana n'umurimo wayo mu isi ubwami bw'abagira iki bwo bwakoze iki buriya bwami bwari burangajwe imbere na Alexandre mukuru bwagiye ibice byose bwagiye bwigarura bagiye bahatira abantu kuyoboka umuco wabo w'abagiriki ndetse n'ururimi rw'ikigiriki bararukwiza ibi rero byateguriye inzira ijambo ry'Imana kuko ya Bibiliya yaje guhindurwa mu rurimi rw'ikigereki isezerano rya kera rya Bibiliya rihindurwa mu rurimi rw'ikigereki ndetse nubwo igihe bandikaga isezerano rishya ku gihe cy'intumwa zagiye zandika abanditsi b'ivanjiri n'abandi banditsi nka ba Pawulo n'abandi bose bagiye bandika mu rurimi rw'ikigereki kuko nirwo rwari ururimi mpuzamahanga ku isi rwari nk'icyongereza muri iki gihe cya none ni ururimi rwavugwaga ahantu henshi cyane ibi rero byatumye ijambo ry'Imana rikwira rigera ku bantu benshi cyane kubera ururiya rurimi rw'ikigereki abagereki bazanye bigarura ibihugu Roma se yarenganije abakristo yo yakoze iki cyiza n'iki cyiza cyavuye mu bigeragezo Roma yateje ubwoko bw'Imana cyangwa se yateje isi icyavuyemo nuko ubwami bw'Abaroma bwagiye buca imihanda muri ya myaka 644 bwayoboye isi bwaciye imihanda bwashyizeho inzira zihuza ibihugu yaba inzira zo ku butaka n'inzira zo mu mazi ibi rero byorohereje aba intumwa za Kristo cyangwa se abigishwa ba Kristo ubwo bajyaga kubwiriza hirya no hino babashije kubona inzira banyuramo babona amayira banyuramo bajya hirya no hino haba mu mayira mu mazi batega amato nka ba Pawulo n'abandi cyangwa se amayira yo ku butaka ndetse baragenda bagera n'i Roma ari naho baguye babwiriza ubutumwa Pawulo niho yaguye nkuko nabivuze na Petero niho yaguye nawe abwiriza ubutumwa kubakunda Imana rero byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza nta kintu Imana yemera ko kibaho gusa kubusa akaga kose tubona intambara zose turi kubona ku isi n'izi zibaho muri Ukraine n'izibaho n'ahandi hose mu bice bitandukanye byo ku isi ku bantu b'Imana hari ikintu cyiza bazavanamo akaga kose kabaho hari ikintu cyiza kikavamo mu rwandiko rwandikiwe umwami w'abami w'Abaroma witwa Gatraja rwanditswe n'umuguverineri witwaga Pliny yayoboraga intara ya Bitunia iyi ntara ikaba yari herere mu gihugu cya Turukiya y'iki gihe hari mu mwaka w'110 nyuma ya Kristo uriya mu guverineri yamwandikiye amubwira ibyo yari yaramenye ku bakristo no kuramya kwabo no n'imisengere yabo aramwandikira ati nabantu bakunda guhura ku munsi wihariye mbere yuko bucya ngo bakaririmba indirimbo zo guhimbaza Kristo nk'Imana bahimbaza uwitwa Kristo nk'Imana uriya mu guverineri wa Bitunia wari uhagaritse umutima cyane afite impungenge cyane kubera uburyo abakristo barimo biyongera cyane bagwiza imbaraga yaragerageje gusobanura umwami w'abami w'Abaroma impamvu kwizera kwa gikristo kwarimo kuba gikwira cyane ndetse insengero ingoro z'ibigirwamana zikaba zarimo zisigara ubusa kuko abantu barimo bazivamo bagahinduka abakristo nuko mu buryo atazi
yatangaje ibanga ry'imbaraga z'ubukristo no gukwira kwabwo mu isi. Iryo banga akaba ari uko abakristo ngo basenga Yesu Kristo nk'Imana. Abakristo dusenga Kristo nk'Imana. Yesu gusa umwana w'Imana ni ushobora kuducungura dukura mu cyaha. Yesu gusa ufite kamere muntu ijana ku ijana n'Imana n'umuntu ijana ku ijana akagira na y'ubumana ijana ku ijana n'Imana ijana ku ijana n'Imana akaba n'umuntu muri we icyarimwe. Ni ukwiriye koherezwaho kuramya kwacu, ni ukwiriye guhabwa kuramya kwacu kose. Yesu gusa ni ukwiriye kwerekezwaho ibyiringiro byacu no kuramya kwacu. Nta kindi gihangange kizongera kwigarurira isi ngo kiyitegeke. Oya rwose, amahanga yo mu isi, ibihugu byo mu burengerazuba byagerageje kwishyira hamwe, byishyize hamwe mu miryango itandukanye. Ubwami bw'Iburayi bwagerageje gushyingirana. Amateka avuga uburyo umwamikazi w'Ubwongereza witwaga Victoria yagerageje gushyingira abo mu miryango y'ibikomangoma byo mu muryango we, bagerageza kubishyingira ibindi bikomangoma by'Iburayi ngo bakore ubumwe, ariko byaranze. Bubatse umuryango w'ubumwe bw'Iburayi wananiwe kuba igihugu kimwe, kuko Imana yavuze ko batazongera gufatana, nta kindi gihugu kizongera kuvuka hariya ngo kigarure isi yose. Bazabigerageza, igihugu cya Amerika kizabigerageza ariko ntibizakunda. Igihugu cy'Uburusiya ntabwo kizigera kigarurira isi. Igihugu cy'Ubushinwa nacyo ntabwo kizabasha kwigarurira isi. Nta gihugu, nta gihangange na kimwe kizabasha kwigarurira isi, keretse Yesu Kristo gusa niwe gihangange kizigarurira iyi si yacu. Yesu Kristo gusa niwe giye kugaruka muri iyi minsi ya none, muri iyi minsi ya vuba, maze akimika, agahangura ingoma zo mu isi, agahirika abategetsi bo mu isi, ibihangage byo mu isi byose akabyigizayo, azagahanga ingoma itazunguka izahoraho by'iteka ryose. Mbese urifuza kuzayoboka iyo ngoma itazahanguka? Mbese urifuza kuzayoboka uwo mutware ukomeye cyane uzashinga ubutegetsi buhoraho, Yesu Kristo? Umwegurire umutima wawe uhereye uyu munsi wa none. Nahangaha dusoreje, naho ubutaha mu yindi ngingo nanone, ubwo tuzareba ibya kariya gahembe gatoya kashibutse muri ariya mahembe icumi kuri ya nyamaswa ya kane ariyo Roma, ubwo atatu yarandurwaga. Naho ubutaha rero wari kumwe na Eric Ruhangara. Imana yanjye guha amahoro n'umugisha mu izina rya Yesu, amen. Thank you.